Umva rero muhungu wanjye, dore ubu ndagiye, ngiye mu mahugurwa, ariko nzasange aha hantu warahacunze neza. Nta kibazo. Urabona uko masize, ariko nzagaruka amasanga. Ariko wa mwana wanjye, umaze kunanira koko. Reba nk'ibi bintu uba wambaye, ibi bintu ubu ni ibiki? Ni ibiki uba wambaye koko? Tugute kwa tuba dukomeye cyane. Ibi bintu koko umuntu ako komera ukuri, umwana mwiza, umwana witonda, byagenze ukaza nkaguhamagara ngo uze mubwire muri salo, ukaza wambaye ubusa. Ubwo si ushatse kuvuga? Ubwo nari maze kwambara mvuye muri dushe, nuko ni nakara. Dore rero muhungu wanjye, ndagiye mu mahugurwa, ariko ngiye kugusigira ijambo uzagenderaho, uzajya wibuka. Dore ngiyi Bibiliya, ngiye kugusomera ijambo turasanga mu Byahishuwe rivuga ngo vino ni umukobanyi, kandi uwoshywa nayo nta bwenge agira. Ubwo rero muhungu wanjye, wumve ko vino ari umukobanyi igihe cyose. Amena rwose. Utazongera kuza unywa inzoga cyangwa ugendera mu kigare cy'abantu runaka. Ubwo ako muhungu wanjye, kugira ngo mbanze nagenda, reka dusenge. Ariko kugira ngo ngende, mbere yo gusenga banza watera agakorasi kugira ngo numve koko ukijya gusenga ukira muri ya korasi. Tujye mu mwuka dusenge. Ninjye mwana w'Imana usigaye kuri iyi si, nta wundi Imana igireba, ninjye gusa. Oya, buretse. Mbese aho duheruka tujya muri Sunday school, muri za korali y'abana barimbaga bigira gutya, ibyo bintu usigaye wigira ni iki? Sorry. Aka kanya urabyibagira? Oya. Umaze kunanira kabisa. Ariko papa, byo bitewe n'indirimbo. Urabona worship twabagamo, twagiraga ama emotion. Ibyo bintu ushaka ko nifata neza, nazo zirahari. Iyo niyo nshaka rero. Ndagatama ka Yesu, ndanezerewe cyane, mfite umungeri mwiza, arandagira neza, arankunda ndabizi, n'ijwi rigenda ryitaba. Ntiwumva kare kose se? Amen. Reka dusenge rero, ubu ngende ahangaha musige amahoro nawe. Amen, amen, amen. Reka dusenge. Data twese uri mu ijuru, niwo uvuga bikaba, Mana wategeka bigakomera, kandi niwe wavuze ngo mwami uzahora uturinda isaha ku isaha, aho tugiye uzabana natwe. Dore umuhungu wanjye musize mu rugo, uzamugirire neza, uzamurinde ibishuko, uzabane nawe mu byo akora, kandi nanjye uzabane nanjye aho nzaba ngiye. Nakubwira byinshi kuko ubizi, urakoze. Tugusaba twizeye mu izina rya Yesu, amen. Papa, nkwerekeze nyine tugende. Mva muhungu wanjye, usigare ku rugo uhacunge neza. Ugize ikibazo nanaguhamagara. Ibindi usaba turabivugana kuri telefone. Sawa, urugendo rwiza. Sawa, usigare amahoro. Sawa. Umva se gengo man, mu ntakare wana rya kenko ryagiye. Reka reka, iri jyoni ryakarenze nyine, ama mission rikiyemo man, twanyaguza kintu wowe ni ntarife. We Drama. Yo G. Yo se man. Tire ni gatatu ni gatatu. Ewa. Ewa ni cyana. Uretse man, ryari kenshi ryagiye man. Ryagiye man. Sure. Iri jwi ryakarenze. Ah, So ntabwo twirwa tujya mu nzono twana turanga man. Bashaka ducika. Umva se man. Shika hasi wana. Ntabwo tugwa gituma man. Reka reka. Ryari kenshi ndaritinya. Njya nenda. Wowe ntabwo uzizanye. Umva nyine mubwire. Ariko reka gupfusha mu magambo man. Eh. Man, uziko ujya. Eh, ntabwo twakinu. Ewa. Iri keke nabwo riri Man, uzi imiriro nacanye jyewe. Oya sana mwerekezana. Ongera gira man. Man, umuntu urebye. Siko wakwica n'amagini man. Mwana Yo. yicurisha. Nundi ridaga ubushize rero ryaturaburije riradutobora. Iri ngiri sha. Yewe we. Yewe Man, cyo. Dore keke. Ariko man, umaze iminsi wowe utaturasira. Umaze iminsi utaturasira, turaza tukagushonesha ukajya aho none unaturapira. Wapi man, uyu munsi ntabwo turapira. Nta muceri se man? Olivier man aba yatinye rya Olivier man. Ariko uyu munsi nizere ko tuba hano. Umva se, mutuze mwese, sibyo? Hari n'umuceri se man? Tuza. Mukabanya reka tumaze turaga dukora akarawundi ka mbere, mukaba duhita twishokera, sibyo? Kabisa. Keke. Ehereza n'iyigiye. Anesha dore. Ko rero igenge se kuri Ikimboni wanje. Kareba. Jepa. Ibi bintu uko bitumvikana, ibi bintu ntabwo byumvikana iwanjye. Byari bigiye. Ntabwo aba bana Iri keke. We mwe muri we mwageze hano gute? Mwageze hano? Umva nkubwiye Vieux. Uyu muhungu wanjye ni Vieux. Muce amasheni ngenda avugana. Twigurukire man. Keke byaraturaburiza man. Oya. Kijama ni idage. Tuza reka. Uribuka ko ndi cyangwa ntabwo ubyibuka? Iri keke ni idage man. Baza kuvugana. Uribuka ko ndi Man, Vieux naduteza indeta man, tuzakura. Nakujyanaho man. Ya niga sha irandaburije. Mba mukomye. Bidage baye. Ayi. Sindi papa wawe sica. Uranyubaha cyangwa ntabwo unyubaha? Oya, ntabwo uri kubyumva. Bakadage. Icara hasi. Uzongera biriya bintu wakoze. Oya, uzabyongera. Ngo mbwira, umusigire urugo nsange ibintu wabigenje kuri ibi bintu byose ya n'ibiriya rwazanye hano.